Imiturirwa n'ibikorwa remezo bibereye ijisho birazamuka umunsi ku munsi mu Rwanda, cyane cyane mu murwa mukuru Kigali. Abashoramari bashyira amaka yabo, rubanda rugufi narwo rugatanga ingufu mu mirimo ruba rwitezeho amaramuko. Iyi mirimo ariko muri ibi bihirinubirwa n'abatari bake, bavuga ko uburenganzira bwabo buhonyorwa n'abakoresha. Bagiye bazana ibintu by'impapuro bakavuga ngo nimwandike ngo wowe kanaka, ngo wowe kanaka nkorera kesese, ariko ndi umunyakiraka, umunsi akazi karangiye nzagenda nta mperekeza. Bagashaka ko ibyo tubyandika, ubwo rero utabyandika bakakwirukana. Hano nta burenganzira tugira habe na buke, kubera ko isaha n'isaha baje barakwirukana ukahita utaha. Ubwo nyine aba ni bamwe mu bakozi bavuga ko uburenganzira bwabo buri mu kaga aho tubasanze muri Kigali. Kwita kwa Farawo nuko ushobora kuba uri mu kazi ukumva umuntu agukubise igishyi mu mugongo uti kora wowe cyane ugira vuba, kumva nyine nta muntu ujya uhagarara cyangwa ngo aruhuke. Agufasha ugiye kunywa amazi uhita utaha, agufashe ngo ugiye kuri toilette uhita utaha. Kutagira amasezerano y'akazi, gusinya amasezerano ku gahatarengera umukoresha gusa, gukubitwa, gukorera mu bwoba bwo kwirukanwa nta nteguza cyangwa imperekeza, gutotezwa, kudahemberwa amasaha y'ikirenga no kwamburwa amafaranga bakoreye, ni bimwe mu bibazo bavuga ko bibabangamiye kandi bigoye kwigobotora kubera ingoyi y'ubushomeri butoroheye ingeri zitandukanye z'abaturage, by'umwihariko urubyiruko. Ukazarabaye nyinshi cyane ubu nasohotse mu nzu, ndi mu bavandimwe imanze zose, sino mu nzu honyine gusa no muri kayitse mu mabotike tuba dufata amadeni. Twebwe twari dukora tumeze nk'abacakara biteka akazi hano mu Rwanda, kukabona ari ikibazo. Muri ofisi bansinyishira agapapuro kari kariho 40 by'umunsi 8 nari maze gukora, barambwira turirukanwe ta ndasohoka ndagenda. Ngeze hanze ku marembo abasekirite baramfata, hari umusekirite w'umuzungu baramfata, yarafashanirura hasi aramondagura, nakijijwe n'abajepe bari hari nibo baje kunyeza. Tuza kwishyuza ahangaha kuko ariho twakoreye kampani BCG bakadusohora, ntago bazi ngo ntabwo batuzi. Dukora nimba nk'ubu dukoze tukamara imyaka 5 dukoze, ntabwo icyo gihe iyo bavuze ngo bagiye kuduha imperekeza cyangwa se kudusezera, badusezera nk'imbwa cyangwa se ukuzi waziri kwihene hari. Nta masezerano yanditse tugira, iyo baduhaye konje iyo konje ntiba yanditse, kandi ibintu byose bari mu mpapuro, bakagusohora gutyo ugataha. None muba musaba iki mwebwe? Ubundi icyo dusaba ni uburenganzira bwacu bw'umukozi n'umukoresha. Bamwe mu bakozi bavuye mu magambo bakora ibisa n'imyigaragambyo, nk'aho muri Kayonza baherutse kumara iminsi bakambitse ku kigo cy'amashuri bishyuza. Muri Kigali naho hari ababarirwa mu magana bamaze iminsi bazindukira mu masosiyete y'abakoresheje cyangwa bazenguruka inzego z'ubuyobozi basaba kurenganurwa. Biragoye kuvugisha bamwe mu bayobozi b'izi sosiyete zubaka iyo bamenye ko hari ibibazo bijyanye n'abakozi umunyamakuru ashaka kubabaza. Gusa bamwe bemeye kutuvugisha batera utwatsi bivugwa n'abakozi. Kampani yacu igigira urugomo nk'urwo ngurwo yamirwa n'igibamo. Shobora ko wenda hari akabazo kavutsemo gato bakavuga ko yakubiswe, ariko ntabwo yigeze akubitwa. Vuga ko birukanwa nta nteguza, cyo ntabwo kijya kibaho. Harimo nk'amakopi mwaba mufite agaragaza nako mwaba mwarabahaye nk'amabaruwa y'integuza cyangwa ibyo mwabizi. Amakopi tuba tuyafite, ariko ndumva ntabwo twapfa kuyabatangariza gutyo. Aya yo niba hano ntabwo ari kwa Farawo, ajye ntabwo bibaho. So no kuvuga ngo hano abakozi yari benshi, burya hari igihe batera blague bakavuga ibintu bitandukanye. So seri tunko kubaye tuvuge nk'abayedi nta si umuntu avuga yenda ngo aravuga ikintu akenshi ko yagitekerejeho, shino gukikubwira just kugira ngo aryoshye ikiganiro mese ko bimeze. Nubwo babihakana ariko abagenzuzi b'umurimo bavuga ko ibibazo bivugwa n'abakozi bigaragara, kandi bamwe mu bahakana batumijwe n'umugenzuzi w'umurimo kugira ngo habe ubuhuza. Urugaga rw'amasendika y'abakozi mu Rwanda Sestrare ruvuga ko iki kibazo gikwiye gukemurwa byihuse, hakitabazwa inkiko mu gihe ubuhuza bw'inzego za leta bwaba bunaniranye. Manzi Eric, umunyamabanga mukuru wa Sestrare, asubiza muri ubu buryo. Amategeko nabwo yemera ko ukoresha abakozi banyakabyizi, ubu ufite contract nabo. Nabyo ni kureba ese babaye abanyakabyizi kuva ryari kugeza uyu munsi basezerewe, niba byarengeje icyo gihe cyo kuba nyakabyizi nyine
ndetse tukareba n'imirimo bari bashinzwe ese ni imirimo bashinga umuntu mu minsi 2-3 gutya nicyo twita umunyakabyizi nabwo ari umuntu ufata umwaka wa kabiri gutyo nabwo ari byo nabyo ni kubireba neza. Komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu yemeza ko nayo yakira ibibazo byinshi by'abakora mu bwubatsi bavuga ko bahohoterwa. Mu by'imaze kwakira muri uyu mwaka harimo 2 by'abamugariye mu kazi. Nirere Madalene uyobora iyi komisiyo agaragaza ikibazo cyo kwirengagiza amategeko akavuga ko iyubahirizwa ryayo ryakemura ibi bibazo. Amategeko arahari, amabwiriza araharasobanutse, n'inzego zirahari. Icyo navuga nuko amategeko agomba kubahirizwa. Ikindi abakozi bakora mu bijyanye n'ubwubatsi cyane cyane bo barebwa n'ibyo bibazo byinshi baba bagomba kumenya amategeko abarengera. Societe civile iherutse gusaba leta gukaza ingamba zo kurengera rubanda rugufi rutsikamirwa n'abashoramari bashaka inyungu nyinshi bakirengagiza abakozi babafasha kugera kuri iyo nyungu. Muyombano, Flash TV.